In quattro. Ingabo z'Isiriya ngo zumvikirije ngo cy'amagari n'amafarashi ngo bya Isiraheli ngo ndetse Isiraheli ntiyaje yonyine ngo yakodesheje n'andi mahanga. Usome kuva mirongo itatu n'icyenda mirongo itatu na kabiri kuva igitabo cyo kuva mirongo itatu n'icyenda mirongo itatu na kabiri niba mutahabonye vuba ngerageze nsome cyangwa soma mirongo itatu n'icyenda mirongo itatu na kabiri uvuga ngo dusome izina rya Yesu. Uko niko umurimo wose wo kurema ubwo buturo bw'ihema ry'ibonaniro warangiye. Uko niko umurimo wose wo kurema aho muhaca akarongo ubwo buturo bw'ihema ry'ibonaniro warangiye. Abisirayeli bakora byose uko Uwiteka yategetse Mose aba ariko bakora. Amen. Aho nshaka kuvuga uko niko umurimo wose wo kurema ubwo buturo bw'ihema ry'ibonaniro warangiye. Umurimo wo kurema impamvu bavuze umurimo wo kurema nibajije hejuru yo kurema icyaricyo kuki kandi batavuze kubaka ariko bavuga kurema bishaka kuvuga ko kurema bitandukanye no kubaka cyangwa se no gukora. Noneho uyu ni umurimo w'ihema kubaka ubuturo bw'ihema ry'ibonaniro ndetse warangiye. Aha niho yaragiye kuvuga uko warangiye ariko ntibavuga kubaka bavuga kurema. Hanyuma rero nsanga haba imbaraga mu kurema bitandukanye no kubaka. Tugiye kuganira rero ijambo rivuga ngo umwuka wo kurema. Uyu munsi Imana iguha imbaraga z'umwuka wo kurema. Akira umwuka wo kurema mu izina ryayo. Birumvikana ndabizi ariko ndabisobanura birumvikana. Umwuka wo kurema ni wo mwuka w'umukristo ari nazo mbaraga ze. Biraruhije kubishikira no kubyumva kubera ko bibiliya ivuga ibintu bikomeye ivuga ibintu birenze ubwenge bwawe. Noneho kurema bitandukanye no gukora. Aka gatuti karakoze ni umufundi wagakoze n'umuntu ariko ntabwo karenze ntabwo tujye karenze akandi karenze karakoze. Urusengero rwubatse neza urundi ruremye urusengero ntirureme rurubatse. Izi modoka ziri aha hanze ntabwo zaremye ahubwo zarakoze. N'indege mubona zifite ubuhanga bukomeye zinyura mu kirere muri tekinoloji ikomeye cyane kuko iyo irimo ujya utekereza aho uhagaze cyangwa aho wicaye kiyosike ikugundisha. Iriya nayo yarakoze. Hanyuma kurema byo bitandukanye no gukora. Kurema ni icyitegererezo cy'ibyo ukwiye gusabisha uburere. Izi modoka zikorerwa mu nganda n'ibi bintu byose tumubona bigira inganda hano
hanyuma kurema ni uruganda ruba mwisi hanyuma abo mwisi bagakava hano ugakorera mwijuru hanyuma ukaza kurema cyangwa se ugasingira ibyo mwijuru ukabirema hano kurema rero kurema urugero ni nko kubwira umuntu ngo ibyo ngibyo uzaba ufite umwana w'umuhungu nk'uko nta ruganda hano ubona muri izi nganda zose ziri aho imasoko nta ruganda rurema abantu harubaho ntaho abana hari ahantu mubona bakorerwa mu isi ariko mu ijuru babayo noneho ufata umwana ukamuzuminga ukagera mu nganda zikora abana mu ijuru warangiza ukaza ukabwira jose ukamubwira ngo ugiye kwiguza gusa abana umwana w'umuhungu kandi ndetse ukanavuga n'igiti ukavuga ngo igihe nk'iki ndamuremye uba ufite umwana w'umuhungu muri bibiriya nibyo byuzuyemo bibiriya ntibamo ibikorano ibintu by'ibikorano bibiriya ibamo gusa ibyo kureba niyo mpamvu bibiriya itandukanye n'ibindi bintu byose abantu bose bari muri iyi bibiriya bari bafite umwuka wo kureba uwo niwo mwuka imana ishaka kuduha niwo mwuka ishaka guha abakozi bawe ni umwuka wo kugira gute wo kurema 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 ibintu biremeke bibeho noneho burya abantu bagira intege nke z'imyumvire buriya niho tugira intege nke cyane mu kumvira ibintu no kutabishyikira aho niho hari ibintu bikomeye ariko imana ishimwe ko muri iki gitondo cyangwa se aya manywa imana igiye kuguha umwuka wundi kandi uwo mwuka niwo mwuka bita umwuka originari uwo mwuka rero ugomba kugira efuforo yose imbaraga zose kugira ngo byihuse utahe nawe ufite uwo mwuka nurangiza rero ujye gukora iyo mirimo umurimo wo kureba hano hanze abakirisitu ubundi tugomba kureba niba ugeze mu rugo rwa runaka haremeke noneho imana umwuka wo kurema ni umwuka w'abakiriya niwo mwuka w'imana itanga umwaka wa bibiri na mirongo itatu umwuka wo kurema imana iyo utarahaho yaravuze ngo yabonye umugabo ugeze mu gihugu cya gatatu ngo niba yari mu mwuka ngo niba atari mu mwuka ntabwo kandi ko niba uko niba wivugaga ariko agasa n'uwishyurwa na polisi kuko we yageragayo akabayo akafatira hariya kabiri ni byinshi hanyuma rero duhereye kuri ba mose umugaragu w'imana isumba byose mose imana yamuhagurukije imubwira ngo najye mu gitutu imana buriya hari imyuka ibiri ikorera mu itorero ni umwuka w'ubwenge n'umwuka wo gushyira iyo niyo myuka irema hanyuma iramubwira ngo genda ujye mu gitutu ukure abanyesiraheri mu gitutu reba umuntu umwe ajye gukura abantu miliyoni itatu mu gitutu bari mu burere bayobowe n'igihugu kiyoboye isi ariko umugabo umwe nkubu imana ikugira ibyo arobe eforomashi angola imana gutora umuntu iravuga ngo genda ujye mu giputa ugende ujye gukura abanyesiraheri mu giputa kuko ni wowe mbonye ugomba gucungura bene wawe abanza kubyanga ariko imana imuhereza ikintu gikomeye imuha umwuka wo kurema muribuka ko yamubwiraga ngo nashyire ikiganza mu mwuka nagikure n'ibindi shyira inkoni hasi burya bwose yamwigishaga kurema bati rero mose aravuga ati ni wowe mana kuko mose imana yigeze kuyibaza arayibaza ngo se uko ntumye urinde ikoze ese ubundi urinde nzavuga iki mu gitutu kuko mu gitutu yari azi ko hari izindi mana nyinshi imana iramubwira ngo nduhoraho ndiho uzababwira ngo ndiho yagize gute ndiho yabantumyeho hanyuma rero
imana ihimbazwe kuko Mose yagiye asama kuri imana imwigisha kurema yajyanye umwuka wo kurema mu gituta ngo agereyo Mose yaravugaga ngo ikintu iki ni kibeho yakubitaga inkoni mu mazi amazi agahinduka amaraso nta yindi fenomene ibaye akavuga ngo inda nizizi zose zigahita zizi akavuga ngo urubura niruzi rukaza kandi agategeka ko rugomba kuba ku mazu ku banyegiputa abanyasirayeli ntirubagereho n'imbaraga izo ni imbaraga zo gukora ibikuye mu ijuru ni icyizere cyose buriya ufite umwuka wo kurema uba wifitiye icyizere buriya ikintu kitwica ntitugira confidence titwemera n'ibyo dukora ko ari byo kugira ngo wemere kuko ibyo ukora ari byo ni icyitegererezo kiba kivuye mu ijuru uba ufite confidence yo guhamya no kuvuga intumwa nta kindi kivuga ko basengaga ngo imana ibahereze gushira ubwoba nama bavuge ikintu uvuga ugahagararaho hanyuma rero Mose rero imana iramubwira ngo twajyane abantu bajyane muri Kanani noneho njye nibaza navuga ngo ni gute umugabo ashobora gushorera abantu nk'uko imana yamubwiye miliyoni zari hafi kuba zitatu imana yamubwira ngo bajyane kandi bajyane mu gihugu iriya Kanani kandi imana nimare ntiyabanyuza haruguru ibanyuza hepfo ku nyanja kandi haruguru hari ahantu bari kunyura bakagenda iminsi umunani cyangwa cumi n'umwe hanyuma ibabwira kunyura mu nyanja ahantu Mose nta bato yari afite yemera gusa gushorera abantu nta bato afite abashorere ntujye kubaroha mu nyanja ikindi nta mafaranga y'urugendo yabimuhaye yemera gushorera abantu nta bito ikindi nta masitoke y'ibiryo koko bari bafite bagomba kujyana umva umwumve nta masitoke y'ibiryo amakamyo ntayahari ngo ashorere abantu abajyane Mose kandi nta mavuriro yari imbere kandi abantu ashoreye abantu bagomba kurwara ibyo byose Mose imana yari yabamwikoreje uzarwara ni wowe uzamuvura ababaye muganga aha ibiryo n'ibibura ni wowe uzabagaburira imana ibanyuza mu butayu ahantu mumbura amazi nibakenera amazi niba uzayabaha Mose rero kubera ko imana yari yamwigishije kurema yagiye abashoresheje umwuka wo kurema arabajyana uwo ni wo mwuka ugiye uyobora itorero n'umukirisitu ni umwuka urema noneho Mose arabajyana abashorera afite nta biryo ntacyo arabashorera reka mbabwire bageze ku nyanja Mose yari afite ubushobozi bwo kubwira inyanja ngo cikame izo ni imbaraga zibwira inyanja ngo cikame ni imbaraga zo mu ijuru ntabwo ari imbaraga zinahangaha mu isi ni imbaraga zo mu ijuru wa nyanja wegira gute cikame Mose buriya ni umugabo uteye ubwoba yarimo abwira abanyayisiraheli ngo mwihagarare gusa ngo muri burebe igakiza imana ibazaniye ngo kandi bariya muri ko mureba ngo ntimuzongera kubaca ibyeri we afite zo kurema le fort de la fer cikamo bwoko bw'imana bwambuke cikamo manyanja we inyanja ni cikame elofele mandila sanga sangelele kele kolo makasika bongo yososo makasika bongo yorotani vivonyi rahunga Wait, I'm gonna go get my way.
ushorewe n'umugabo ufite umwuka wo kurema Yorodani ngo ibonye ukagigenza umugongo ukagigenza umugongo ngo imisozi ihereranye na Yorodani aho ukajya yitera hejuru nk'amakurume y'intaha Rimba rogozo wenti vyoroshe Koko Abakristo dutunze benshi ni abantu batazi amakuru y'iby'Imana ibintu by'Imana ntabwo ari iby'inaha ibintu by'Imana ni iby'Imana yicaye mu ijuru amaso yawe atarahishuka ngo abone mu ijuru ugahabwa imbaraga Imana yari kugukoresha Imana ni kiva gukoresha gusa Mose arabambutse ngo abambutse bageze hakurya bahita bagira inyota bumbura amaso urumva ko ahantu batagomba kubona umugezi nta hantu n'ahantu ni mu butayu Mose yari agomba gusaba ko ababonera amaso buriya Mose yari amazi yari ayafitemo hano nk'umufuka Yarafite umukure mama Ubutayu tenda shamama Tukangu Tukashiri Akonwo konje kwezo kuririmba Kutima wajo kuneseze Kana kutishikwe Kutimora vila kutakasa Buriya muri Kristo niho tukura ibintu byose hanyuma rero bukeye basaba ibiryo tuzakomeza tubeho nta biryo turashaka kurya Mose rero yari afite ibiryo mu biganza bye inkona ayizamura mu ijuru haleluya imitsima iramanuka iva mu ijuru none origin ya yindi barya itabatera imigwi mibi mu nta muntu warwaye inzoka ni umutima wenge wo mu ijuru ese umutima wacungwaga na bamarayika ndanegereza ukuntu abanyayisiraheli bari mu rugendo abamarayika bari bafite akazi njya ntekereza ni ubundi bitekereza ndanegereza ko abamarayika bahoraga bacunga kuko abamarayika ntibabarika bahoraga Aleluya ntimushaka kurya iyo muzi ko bariye ibyo biryo iyo mitsima y'imyaka 40 hari umunsi basabye n'inyama noneho musabye inyama mu butayu nta tungo nta kintu nafite musabye inyama zari zimaze kubona miliyoni nyinshi zizaboneka nazo zaraboneka kaboga karaboneka aho zikurira akaboga mu butayu mu butayu haba akaboga reka nkubwire ushobora kurema akaboga mu none mu izina rya Yesu imbaraga zo kurema umwuka wo kurema jesu wema amamaza amaminu yuwa agaciro Amahoro, imishino, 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 amahoro,
kwitonda gutya tuzahwema kwa mabaza kwa nino kwa nchira Imana Hallelujah Hallelujah Mose nuko yabikose imbaraga z'Imana zagiye zimukoresha afite umwuka wo kurema abisingirizo Yoshua Yoshua nawe yaciye imyaka kandi Yoshua yarabanje kwanga ariko Imana yabimuka arabikora birakomeza biragenda imbaraga zose zo muri bibiliya gukomeza kugenda yego zari imbaraga abantu bose bakoze ibintu bose muri bibiliya nta kintu na kimwe bakopeye ku isi nta rwanda rwari ruriho babi reka mbabwire Dawudi yica Goliyati yamwicisha indwara ziremereye kandi urebye ikirere cya Goliyati uko cyanganaga cyari ikintu gikomeye ariko we Dawudi yabonye ko ari ngombwa kumwica kandi aramwicisha indwara yo mu ijuru Dawudi ntiyamwicisha indwara yo mu isi uri muzi ko yabiremye buriya muzi ko Dawudi yatwaye umuhumetso yatwaye umuhumetso niyo ntwaro ya nyuma ihusha umuhumetso ntugifashe tugira no kwizera ko gufasha kuko umuhumetso bawukoresheje twebwe twakoresheje kenshi rinda umuhumetso uko uteye abantu iriya aho kugira ngo utere ikintu iriya cyangwa si ugize amahirwe make uritera cyangwa ugatera abo muri kumwe umuhumetso ni kimwe iyo niyo ntwaro Dawudi yatwaye idashoboka ariko yabibonye ibi ngibi nibyo ngomba gutwara kugira ngo bikoze isoni ibinyembaraga cyangwa ibinyabwenge ariko aba yamaze kurema yamaze kwemera ko Goliyati apfa byamaze kurangira aramanuka Dawudi aragenda agera mu kagezi ahantu yageze mu kagezi naho yakoreye imbaraga zose zo kurema umwuka naho yamwishyuriye kurema imbaraga zo kurema arangije abishurwa mu mabuye atanu buriya iriya we yamwicishije ntimugereho nibuye seringa nabi nakabuye kangana gute twari utubuye tumwe nabi atora dutanu mu kagezi utubuye nge dutanu atora mu kagezi ngo amare kudutora araturenda ayo mabuye atanu ayita amazina atanu ibuye rya mbere ryita itangiriro irya kabiri aryita kufa irya gatatu ryita abarenga irya kane aryita kubara irya gatanu ryita guteka kwa kagezi ni nk'iyo bibiliya yabahaga gutegura aravuga ngo uriya mugabo wasuzuga israheli agasuzugura n'imana yamwicisha itegeko ry'imana haleluya kandi ndabizi ko itegeko ry'imana ubwo igitaramo kiba kiratangiye muri ako kagezi ndabizi ko itegeko ry'imana ritajya rihusha nimutera itangiriro ikamuhusha kuva ntimuhusha kuva ntimuhusha abarewe intoki abarewe bomuhusha abarewe bohusha abarewe ntibamuhusha kubara ntikumuhusha ko ndabizi kubara ntikumuhusha gutega kwa kabiri generasiyo nshasha umuhusha ariko yarangiza akibwira ngo ndabizi ko ibuye ryose mutera itegeko buriya iyo usomye ayo mabuye atanu n'ibyo bitabo bitanu buriya nibyo bigize zaburi buriya iciyemo ibice bitanu igice cya mbere n'itangiriro igice cya kabiri n'ikivugururwa hanyuma ariya mabuye rero yatoye yari arimo ibintu byose kandi buriya ariya buye rero si ikindi buriya yari yatoye iyo bavuze amategeko atanu ya mose buriya bavuze ibitabo bitanu bya mose kandi biba bivuze itegeko rya yesu kirisitu buriya ariya buye yari yatoye yari yesu none yesu yari yamuzumiza yamukuye mu ijuru ari we atwaye yesu niwe buye rizima ryanzwe n'iki abubatsi ariko watera umuntu yesu akamuca yesu yareberwaho ikibazo kiri uyu munsi ufate yesu umutere ikibazo cyawe uyu mugabo anteranyigwa buriya umuhumetso ndimbwa uyu mugabo yabaye ati atangiye kumutuka no kuvuga ati wowe nk'indoko buri nsinga buriya abantu batarimo umwuka uremye bagira ibigambo hano hanze
dusanga bagira magambo menshi menshi ariko umuntu uri nk'umwuka ureme ntajya avuga avuga bukeye ariko icyo avuze kirava rwose yo kujya kujya bari banze kumucumbikira baraza babwira yesu ariko baretse tukamanura umuriro weriya tukawutwikuriya mudugudu yesu ati mwicire hano muzi ko ibyo muvuga bihita biba mumurekere barimo izindi mbaraga yose rero hari imbaraga zikomeye wasubiwe na yesu we hari zikomeye habwa ninde wapfuye sigoriya dawudi yavuze gusa ijambo rimwe yavuze ngo wewe ngo nteranya amacumu udutumu n'amacumu ariko ngo njyewe ngo ndaguteranya izina ry'uwiteka nyirigana ngo wowe wasuzuguye yego utajya uburu kugira uyu munsi imana iguha umwuka wo kurema abahanuzi bose nibo bagishwaga inama bakavuga ngo se bigende gute imana ikababwira ngo mugende muvuge ibye mugende muvuge umunsi usohoke ugende uvuga iki kandi ibyo uvuga biraba baguswa yumagaye ugiye gusozereza rebongisa mwike mwike tanga kumva kuko imana yabikoze yesu aravuka yesu arapfuka ibintu byose twari ukubirema yesu agasangaho umuntu udafite amaso yarangiza kuko we amaso aba yafite mu mufuka si we ujyareba se bibiriya ntibivuga ngo se ngo yaremye akanwa buriya yari yose aba ari oke mvuze umufuka wa yesu simwemeje noneho umunsi umwe bamuzaniye umwe udafite umeze nk'aha mu gahanga ariko kugira ngo bamugaragaze ariko uwo mukuzanira ngo ngaho kandi uwo mushira ba petero nabo bubikora na ba pahoro bubikora kugira ngo bakwigirayo ariko noneho turi hano muri zayoni uwamukuzanira do ikibazo cyatubayeho ntitubona ntitugure sinzi ikibazo noneho baramuzana nabwo bati ngaha uyu muntu bisege yesu muzi ko yabikoze yesu yahise adesima yakoze akazi ko gushushanya yahise agira ngo pa yahise agira ngo agira nta aho
kandi baramubwiye ngo si uyu ngo ni ababyeyi biwe ngo ni iki arababwira ngo uyu nguyu ni ukubwira ngo imirimo y'Uwiteka yerekana imbere yose abirema abyigisha n'abigishwa bibi nabo batangira kubirema hanyuma umunsi umwe aza kubereka noneho ikintu gikomeye hari ahantu yari agiye mu butayu gusenga ariko yavuye mu mujyi ajya ahantu hitaruye umujyi kandi agenda muri mu bwato hanyuma abaturage babibonye noneho barakatira ziriya baragenda bamusangayo baba bagiye gusanga basanga ni benshi cyane barabaraga abagabo bagasanga n'ibihumbi bitanu kandi murabizi ko abagabo baba bakeka rimwe na rimwe ariko ngo barabaze bose komanteri bivuga ko bari ibihumbi cumi na bibiri arabwirije yose arabwirije ubwo kandi yitaye ko abantu bashonje ntagize gute abigishwa bo bagize impungenge ze uyu mugabo ko arimo akomeza kubwiriza aba bantu inzara ntibicira ahangaha kera bo bagize ibibazo yesu we nta mpungenge nta kibazo agira kuko abazi igihe ari bibikemurire umuntu se yasonzana yesu ntibishoboka we gusa abigishwa ngo bageraho noneho ngo baravuga bati uyu mugabo araduteza mbuti yaje aha abantu nibamara gusonza bakagira uko yesu yahise amenya yabikoze ku bushake kugira ngo abone isomo kandi isomo ryo kwigisha abigishwa kugira ngo bahereze ikintu gishya hanyuma rero ngo baraho baragira petero niwe wari washirukanyaga cyane baraho baramwegera ngo petero amwe pe nk'ibyo wowe turimo ubona kandi ntuzi ko hano turi mu kidaturwa nta biryo hano nta kintu kiriho none se zera abantu batahe baje gushaka ibyo barya muzi ijambo yose iryo jambo ntanisomatanga yesu arababwira ngo araba le elu evo arababwira ngo nimubicaze mu bagabo kuko nta mafaranga nta fenomene y'ijuru yesu gawe ibiryo arabifata ariko arashaka kwiga reka abigishwa bacana ntibibona bimeze hanyuma tuba tugaburira abantu ngo bakore mu bantu barareba basanga hari umuntu ufite utugati utugati dutanu n'amafaranga nk'ubu wakubwira ngo aba bantu kurabona abantu basenze uyu munsi urabagaburira wasohoke amaterana atarangiye bavuga uti ageze aho arababwira ngo noneho ni mu bica z'inteko barabapanze kuri yesu aricyo yashakaga ngo babapange bababare neza bamenye umubare egisagiti kugira ngo baze kumenya abariye bose uko bangana barabapanze barabicaye barababaze inteko yesu mwaranze arababwira ati muzane twa dufite ubu ngaha baratuzanye no kwa tugana yesu yakoze iki yesu yadutunze iyo biremerwa arangije kubishimira reka imigati n'amafi biti kandi igitangaza ese ayo mafi aho naho tuhabazanye ese ayo mafi yavuye mu ijoro atetse aho byanditse muri bibiri ariko mbyibajije nanjye mpagaze aha sinabikora ubushakashatsi ariko yari atetse noneho ushobora kuyarya mbese nta mwanya wo guteka wari uhari yahise agira urya aza urya abantu bose bararya n'imigati ngo barangize kurya rero imana ikora igitangaza hasaguka imifuka icumi n'ibiri ihwanye n'ababigishwa cumi na bibiri kugira ngo batahe byikoreye gutaha bikubwira ngo bagende uyu mugabo uyu tubana nawe bashira abagore babo cyangwa se
taha wikoreye nonaha mu izina ryanjye. Taha na bagage y'icyaremwe mu rusengero birarebwa, mu rusengero birakunda, yikuje imbere y'Imana. Aha ni mu mwuka wo kurema, bigomba kuremeka. Yesaya yari hanuye aravuga ngo biremwe nonaha. Imbaraga zo kurema. Ezekiyeli niwe wasohereje. Ezekiyeli umugaragu w'Imana. Yari umwe mu bahanuzi bahanuriye i Babuloni baragiye iminyago. Abayuda hanyuma kubera ko Ezekiyeli yari umuhanuzi ariko w'umuvugabutumwa. Ezekiyeli yahoraga asenguruka abwiriza mu bintu bikomeye cyane. Hanyuma rero Imana iramureba iravuga ngo uyu mugabo ngomba kumukora ikindi kintu, ngiye kumushyira mu mwuka wo kurema. Maze ngo Ezekiyeli ngo Imana iramubwira ngo ngira mu cyaro. Baraguruka baragenda, bamaze nkimugeza ngo ahantu mbimuzengurutse ahantu mu kibaya ngo hari amagufwa kandi ngo amagufwa yumye. Ngo Imana ziramubaza iramubwira ngo Ezekiyeli ngo ubonye iki? Iramubwira ngo mbonye amagufwa yumye kandi yatatanye ariko amagufwa menshi. Ezekiyeli noneho Imana iramubaza ngo ese Ezekiyeli aya magufwa ko yabonye yakongera kandi akababana? Reba amagufwa yakongera kandi akababana, wowe wasubiza ko ye? Asubiza igisubizo gikomeye cyane aravuga ngo ni wowe ubizi mwana, ubundi si twe tubikora, turabyatura ariko ubikora arahari. Yego, bisaba gusa ko tubihagararaho. Ubikora arahari, ikibazo ni uko twebwe tutabyatura. Ezekiyeli aravuga ati ni wowe ubizi, ni wowe ubizi. Ubwo umenye icyo gisubizo ubwo gisubije, ngiye noneho kukwasisita, ngiye kuguhagarara iruhande kugira ngo aya magufwa uyahanuriye yongerane. Imana imwigisha uburyo ari buyahanure kugira ngo ariya magufwa yimikane. Imana imbwira mwigisha mwigisha yumva arimo agenda amererwa neza, yumva umwuka w'Imana igenda imumushiramo. Ezekiyeli rero ageze igihe yumva ko agomba kubikora kugira ngo bibeho, abihagararaho ijana ku ijana. Ezekiyeli ahagarara kuri yarangije Ezekiyeli ngo arahanure. Ewe genda ubeho, baho baho baho, ewe genda ubeho, ewe genda ubeho, arangije neza. Muri bibiliya ryitwa baho, baho niryo jambo Imana yakoresheje bwa mbere irema. Wowe umwuka wo ku Mana, umwuka wo kwa Satani nawo ni ica, ica niyo umwuka wo kwa Satani. Umwuka wo ku Mana ni baho. Bibiliya iravuga ngo Satani yazanywe no kwica no kwangiza no kwiba, ariko ngo Yesu yazanywe imirimo yose yangiza. Yesu yaje kubeshaho, Satani yaje kwangiza no kwica no kwiba ibyo Satani yangije ubuzima bwawe. Uyu munsi bigomba kubaho. Haleluya. Ezekiyeli abwira ya magufwa arayahanurira, arayabwira ngo nimubeho, nimubeho. Yamagufwa nkumve igitangaza cy'abantu, aho njya mpagera nkumva ubwiza bw'Imana burazamuka. Ngo Ezekiyeli yahanuriye amagufwa yatatanye ngo amaze ngo ikiriri, ikiriri kiraza, ikiriri ngo kije ahantu hose hagaragaye imbaraga z'Imana, haba ikiriri, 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 ikiriri kiraza, ntikireka kumanuka ngo ikiriri kiraza.
ikiriri kikumanukira uyu mugoroba uyu munsi ikiriri cimbaraga ziki zima muribuka muribuka wa munsi bari bakwa Elisa nti muzi ko bakwa Elisa nti muzi ko imbaraga z'Imana bakwa Elisa gihe kwirambo rya Samaria ngo hazoba hari ibiryo byinshi bivuge gutyo Imana yakoresheje iki yakoresheje ibibembe abantu abantu bane abantu badafite udutsinsino n'abantu bacitse kubera iyo Fantasy and Wars come to America. Move it in money with the group. Hallelujah. In what? Hallelujah! No, no! Ingabo z'Isiriya ngo zumva ikirishi ngo cy'amagari n'amafarashi ngo bya Isiraheli ngo ndetse Isiraheli ntiyaje yonyine ngo yakoresheje n'andi mahanga Ujye ubitekereza gute Imana ntiyakunyuzamo ikiriri kugira ngo abantu bakire umwuka wo kurema sibyo ikiriri kigomba kutumanukamo hanyuma amadayimoni atera indwara agahunga mu izina rya burya tubona buriya abantu bagenda n'abadayimoni babatera indwara batera ubukene batera inzangano babatera kandi tukabizana mu rusengero tukabitahana none tuba tugera mu rusengero ntibihinduke kubera iki ariko iyo abantu babyina ikiriri kubera iki itamanuka iyo abantu babwiriza kubera iki kintu kitamanuka iyo abantu basenga kubera iki akitamanuka reka tube nk'abakimanuka ikiriri kimanuka none ahangaha gikora igitangaza mu bantu mayoka yakwishe uwo mutwe udakira ayo makonyage haleluya nje nigeze kurwara haleluya igihe kimwe nigeze kurwara inzoka apa n'inzoka iyi ngiyi bapima kwa muganga iyo mu gihuru nje nigeze kuyirwara nagera kwa muganga ntibayibone bagapima mikroskopi reba abantu batabona iba mu nda yawe bandekeraho mu nzu baravuga ngo nuko bategereje ko nzapfa sinzapfa nzara sinjye uhababwiriza none yego
Levo melanco si fibo che sambati la bomba. Alleluia. Umuja di wanga genda jana kafira. Akafira ka umuyamba. Akajana ho umukozi w'Imana ari kwasengera. Yego. Arakamuha ati ngaho sengera uyu mwana wanjye. Afite ikibazo kwa cyose. Aragasengera ngo mareko gasengera. Arakanzamira. Hari kumugoroba kwa gatanu ndibuka. Umuyani magambo nta kintu na kimwe naryaga. Donge nari nabagaho ku musego ntabyuka. Imyaka itatu ishize ntavaga ku musego. Ikintu iyo nzoka yaryaga gusa. Namakara. Namakara gusa yaryaga. Kuko iyo nabonaga amakara nicyo nzari bityo. Ima! Kagapira barakazana ku mugoroba kwa gatanu barakanyaga. Numva nyine buri muntu bagasenga iriya bakarenye mu yandi magambo kagapira bakarenye agapira ndakambara maze kukambara kandi kadafunguye barangije kukanyandika inzoka ihita imvamo imvamo mbyumva numva ikindi ko kiraza mpita ngifata ndagikurura ngo ngikurure kiba inzoka inzoka iriruka iriruka barayirukana njye naguye mu kantu barayirukana bayifatira ahantu igiye kurira ku mugunguzo ahantu muryango barayica inzoka iresha no kuba ubwo reka mbabwiye ko nta kintu naryaga na kimwe barangije ku inzoka yarangije kuvamo ibi kintu cya mbere nariye gikomeye kiza gikomera mu nda ni ibigori ndababwira ngo bazane n'ibijumba kandi kubi amata ndababwira ngo muyareke munzane ibintu bikomeye mbiri mpita mbirya aho naho ko murabona hari icyo mbaye aho mu izina rya yesu haleluya ezekiyeli ngo arangije ahanurira aya magufwa ngo arayabwira ngo nimubeho ngo aya magufwa mwumve ngo hazamo ikiriri ngo ikiriri kije ngo amagufwa ngo yirukanka ariruka haleluya amagufwa atangira kwiruka nk'abakinnyi bari mu mupira belesa boriya kosapo haleluya kandi aya magufwa yari yaratatanye gutatana kw'ayo magufwa reka mbabwire gutatana kw'ayo magufwa ayo magufwa uko yatatanye mu yandi magambo ukuboko igufwa ry'ukuboko ryari ko rijiriye iry'ukuguru rikajiriye ugasanga iry'ukuboko riri kumwe n'iry'umutwe ariya bitatanye mu kibaya none lebo simona zambole fonde lebo songo yo mpamvu zambole makasi mwumve fenomeni amaze kuvuga gusa ngo nimubeho uko mushagenze ni gute ngo amaze kuvuga ngo nimubeho ikiriri kiraza ikiri rero yamagufwa ngo ariruka igufwa ngo rikajya ryiruka rishaka iryacyo rigashaka iryaha haleluya amagufwa yose araterana reka nkubwire ushatse kuvuga iki hari ibintu byawe byatatanye haleluya haleluya hari ibintu byawe washatse urahebu yego umva nkubwire haleluya haleluya reka mbabwire pasite ubu haleluya njyewe nana simuka mbwira ko ntazagenda ntageze aha hari uwo nanabibwiyeho bwe umwuka ntazagenda ntageze hano ntaha mu yandi magambo kuko hari icyo umwuka yavuga kandi bayoneza yo ntigezeho rero hari ibintu byawe byaburanye buriya washatse amafaranga urayabura yaraburanye n'ayandi yakwiriye imishwara I'm gonna go get some more.
warwaye rwaburanye na yanjye none se niba urwaye kuguru uko kwaburanye n'andi maguru hari umwana wawe wananiranye yaburanye n'abandi beto mesanga ikukutumeke angolo makasimo keda buriata mbabwiye ubu nona tugiye guhanura Baho, baho. Amabwiriza haleluya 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 pratique tuge kurema ego ibintu tubireme no umva kubwira nawe aho wicaye utangire kurema ibintu byawe none aha hallelujah hallelujah none kitu gomba gutera tugataha ibintu byacu bitaremetse biremwe none hamwe izina ryanjye hallelujah gomba kuremwa none hamwe izina rya Yesu imana iduhaye umwuka wo kurema hallelujah Arisambu yawe haleluya Elo bela simatina haleluya Ezekiel ngarambira ngo ni mube yamagufwa ngo araterane ngo amare gutera ni gufwa risanzirinde kandi bigomba guhusha nta kintu cyawe kiri buhusha uyu munsi uri ya mwijuru haba pièce de rechange zibifu hari ma estoma hari amagufwa hari inyama siye bituruka se umva nkubwiye umubiri wawe satani yangisha hariho pièce de rechange
Kanza pia zere shanje ntitwazi kuri masoro. Yes. Habwo twazi kura hanje. No mu Buhinde no mu Bushinwa. Izo pia zere shanje ziva mu ijuru. Uba nkubwiye. Ngo arangije rero. Ngo birafera. Umva. None aho ibyawe nibiterane mu izina rya Yesu. Yego yego yego. Haleluya. Obima pepe pepe. Sango elole forme. Nangole ma ke samo ke ataba. None ngo maze guterana amagufwa. Ngo Ezekiel abirebye. Ngo abone imitsi yajeho. Ngo ije kuri ya magufwa. Ngo abona n'inyama ziyaje. Nibikomeza bibeho. Ngo abona ngo n'uruhu ruraje rworoshe ya nani. Noneho ya magufwa sigara ari mirambo umibiri. Isigara ari hari mirambo. Hasigara ari akazi. Akazi ko kubwira ngo umuyaga nimubeho. Tugiye noneho bya bintu tumaze kubiteranya byose byabuze. Hanyuma ariko ntibiragenda. Ubu noneho tugiye kubikora kugira ngo bitangire kugenda. Muzi ko amafaranga azagenda? Yego. Muzi ko umuntu ajya agenda? Yego. Muzi ko amaso agenda? Yego. Nta kintu nacyo kitagira muvema. Iyo kidafite muvema, Satani iba yaracishe. Yego. Muzi ko hari insengero zitagenda? Hari amatorero amwe atakigenda. Kandi urusengero ni muvema. Digo iri torero rigomba kugenda mu izina rya Yesu. Yego. Haleluya. Ari abakristo satani yishe basinziriye ubuticura bibiliya iravuga ngo mbyuko ubwira gute yaba usinziriye wowe mbyuko ubwira gute mbyuko kuko uri nani mbyuka mbyuka yaba usinziriye amen none ahangaha none aha uratangira kugenda none se Yesu yagiye kwa Marita na Mariya ntimuzi ko Lazaro yari yaramaze iminsi ine yaraboze Yesu niwe mwenyeyo iwe hari ikindi yakoresheje se hari ibyo yapfundikanyije yarashize gusara avuga ngo elo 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 enge elo lo bale haleluya nta magambo Yesu yaravuze ngo data we kandi ni mu ijuru akomerekana n'ijuru ibintu byose tubikura mu ijuru yaravuze ngo data ngo nzi kunyumva ngo n'uyu munsi ngo bikore kugira ngo abantu uko byagenze razara zuka razaro ahita akanguka umubiri wiwe urisana uraremeka n'umwuka umuvamo razara ava muri arasohoka asohoka mumva arababwira ngo nimumukureho iyi myenda iri muhambiriye abantu bose biruka mva tugiye guhanura ngo ibintu byawe bitangire kugenda satani ni mubi cyane ahora atwicira ibintu akatwicira ubuzima akatwicira ubugingo akatwicira abana akatwicira iki ahora asa aduhiga kugira ngo aduce intege kugira ngo ntitubone uburyo bwo gusenga no kugira ngo tube materane hano rero hano iyo tuje hano tuba tuje kwirukana satani kugira ngo ave atuve imbere hanyuma ibyacu bitangire kugenda nave mu nzira satani ave mu nzira iyo ibintu biremetse satani abavuye mu nzira ibintu biba bitangira kugenda warangije rero ngo arahanura ibyo tujye gukora mu kanya gatoya soze na ya minota ntitukigejeje uzi ko ugeze harabura itatu nari nagiye kabisa iyo bampaye hasigaye itatu ngiriye ngo umwuka ubazaho ngo umwuka ngo ubazeho barabyuka bose ngo bamare kubyuka birema intego iyo birivuze ngo kwirema intego kwirema intego uzasanga muri biriya ahantu henshi havuga ngo kwirema intego reka mbabwire kwirema inteko iyo imana ikubwira lelwi iringiringi iri torero ryirema inteko mu izina ryayo ijambo rya mbere kwirema inteko kuvuga ngo ima ibihagaze mu ruhande rwawe bibiliya nibivuga iravuga ngo ngo yatanze yesu ngo
bizaburite ko mudwana n'ibindi byose nguwe ngo naba mu ruhande rwanyu mu bisha wanyu ni havuga gute habyo ngo niba uwiteka ari mu ruhande rwacu mu bisha wanyu naho ico bisobanura iyo bivuze ngo kwirema inteko biba bivuze ngo niba mu bisha gute niba uwiteka ari mu ruhande rwacu mu bisha wacu ninde ninde yoshuwa nakare bavuga ngo niba uwiteka twishimye burya rero tari biremye inteko niba uwiteka twishimira umva nkubwiye tugiye guhana umuntu wese yihanura ubugingo bwiwe uhanurira na bene wawe uhanurire na mukuru wawe ataraha uhanurire na papa utaraha ngaha uhanure mureke duhanure duhanurire n'igihugu hanyuma igihugu kibeho ibintu bibeho hagomba kuba ibintu igihugu igomba kwera igihugu igomba kugira umugisha igihugu igomba kugira ibyiza duhanure n'imyuka ya korona ihunge mu izina rya nde rya yesu amagufwa yumagaye cyangwa mu mikorofone hariya hanyuma atwaturirireho umwuka wo kurema hanyuma dutangire kubwira ibintu nugera mu rugo utangire kurema uvuge ngo iki kintu ndakiremye mu izina rya yesu Elisa yageze ku mushunemu kazi aramubwira ngo ngiye nkike ngo uzaba ufite umwana w'umuhungu uko niko byagenze Eliya yageze i Sarefati aravuga ngo aka gafundi kazashira uko niko byagenze kabaho agafukurushye mureke mbabwire dufite umwuka originalite wo kuma niyo mpamvu petero yabwiye cya kirema arakibwira ngo ifeza n'izahabu ntazo mfite ngo ariko icyo mfite ndakiguha umwuka wo kurema yari afite yego aravuga ngo mu izina ryawe uhaguruka ugende kirabakuhaguruka kirabakurikira uwo niwo mwuka ukorera mu itorero niwo mwuka pahoro yabwiye aba efeso arababwira ngo ndabasabira kugira ngo imana y'umwami wacu yesu kirisito ngo ibahe umwuka w'ubwenge n'uwo gushumba uwo niwo mwuka wubatse ihema ry'ibonaniro uwo niwo mwuka wubatse ikanisa ryo kwa salomo uwo niwo mwuka wubaka itorero rya none hanyuma abantu bave hanze baze mu rusengero baze bahabwa umwuka umwuka wo kurema umwuka ubeshaho umwuka utanga ubuzima umwuka ukomeye umwuka utokanaye haleluya dupfukame adusengere imbaraga zose imbaraga z'imana z'umwuka kurema zise mu izina rya yesu lo de sanqueta e le cosica oh hallelujah damo ya yesu oh hallelujah yesu mwana wa mungu aliye hai izina ryawe ryubahwe turifuza imbaraga izina ryawe ryubahwe mwana dukeneye imbaraga oh hallelujah dukeneye umwuka dutuze ubishobora uzamura amaboko yawe ubishobora kandi utabishoboye nta rubanza imana ishimwe imana ihimbazwe haleluya uri uwo kwizerwa uri uwo kwiringirwa uratuganirije twabigusabye mwami kuva mu gitondo kuva nijoro twakubwiye ngo mwami umuntu wese uri buze imbere yawe umuhindurira amateka ntitumenyere mu nzu y'imana igihe cyose twaje mu nzu y'imana duhinduke ibyaremwe bishya ntiwaduhaye umwuka w'ubwoba waduhaye umwuka w'imbaraga umwuka wo kurema umwuka wo gusenya imbaraga z'umwijima haleluya usubire muri aya magambo uvuge ngo sinzapfa
Sinzapfa. Ubireme. Sinzapfa. Sinzapfa. Nzarama. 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 Kugira ngo. Kugira ngo. Vuga imirimo. Vuga imirimo. Yawe. Yawe. Ikomeye. Ikomeye. Ndi muzima. Ndi muzima. Ndi muzima. Ndi muzima. Kuko ntuwemwo. Kuko ntuwemo. N'umwuka muzima. N'umwuka muzima. Nakiriye umwuka w'ubwenge. Nakiriye umwuka w'ubwenge. Nakiriye umwuka w'Imana. Nakiriye umwuka w'Imana. Nakiriye ubwenge bw'Imana. Nakiriye ubwenge bw'Imana. Nakiriye imbaraga zirema. Nakiriye imbaraga zirema. Nakiriye imbaraga zirema. Nakiriye imbaraga zirema. Biheshejwe. Biheshejwe. N'ijambo ry'Imana rizima. N'ijambo ry'Imana rizima. Biheshejwe. Biheshejwe. No kumva Imana. No kumva Imana. No kumva ijambo ry'Imana. No kumva ijambo ry'Imana. Uyu munsi. Uyu munsi. Amateka yanjye. Amateka yanjye. Arahindutse. Arahindutse. Uyu munsi. Uyu munsi. Ibyandushaga. Ibyandushaga. Ndabinanije. Ndabinanije. Muri njye. Muri njye. Imbaraga zinaniza. Imbaraga zinaniza. Ndabinanije imyaka myinshi. Ndabinanije imyaka myinshi. Ndabinanije zitariki. Ndabinanije zitariki. Kuko ndi umwana w'Imana. Kuko ndi umwana w'Imana. Duwemo n'imbaraga z'Imana. Duwemo n'imbaraga z'Imana. Ndi umunyabwenge. Ndi umunyabwenge. Ndi umunyembaraga. Ndi umunyembaraga. Ndi umunyacubahiro. Ndi umunyacubahiro. Kuko ntuwemo n'Imana. Kuko ntuwemo n'Imana. Ndarema ibyishimo. Ndarema ibyishimo. Mu buzima bwanje. Mu buzima bwanje. Ndarema umunezero. Ndarema umunezero. Mu buzima bwanje. Mu buzima bwanje. Amahoro. Amahoro. Ndayakiriye. Ndayakiriye. Mu buzima bwanje. Mu buzima bwanje. Kuva none. Kuva none. Kugeza iteka ryose. Kugeza iteka ryose. Mpinduye amateka yanjye. Mpinduye amateka yanjye. Kubw'Imana iri muri njyewe. Kubw'Imana iri muri njyewe. Mpinduye amateka yanjye. Mpinduye amateka yanjye. Kubw'ijambo ry'ubwenge. Kubw'ijambo ry'ubwenge. Iri muri njyewe. Iri muri njyewe. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Urakoze. Urakoze. Ukoresheje umukozi wawe. Ukoresheje umukozi wawe. Nanje ndakiriye. Nanje ndakiriye. Ngiye kurema ibintu bishya. Ngiye kurema ibishya. Mu buzima bwawe. Mu buzima bwawe. Iteka ryose. Iteka ryose. Muhawe umugisha n'umwami wacu Yesu. Amen.